ita ku batagira shinge na rugero, ababoroga ni wowe ubahoza, nta kibazo waburira igisubizo. Nzahumuriza imitima y'abagowe bose, mbabwire ko habonetse indi nshuti yitwa Yesu. Nzabibwira abana n'abuzukuru, abuzukuruza ndetse n'ubuvivi, bajye bakubaha bamenye ko ari wowe Mana. Nzahumuriza imitima y'abagowe bose, mbabwire ko habonetse indi nshuti yitwa Yesu. Nzabibwira abana n'abuzukuru, abuzukuruza ndetse n'ubuvivi, bajye bakubaha bamenye ko ari wowe Mana. Data twese uri mu ijuru, umuremyi w'ibiriho byose, turagushimye kuko watugejeje mu kwezi kwa munane. Nubwo hari abinjiye muri uku kwezi bafite ibikomere ku mitima, amarira mu maso n'ibibazo byinshi, turabakweguriye Data, kuko ari wowe Mana uvura imitima imenetse kandi ugakomeza abafite imitima ishenjaguritse. Mana y'imbabazi, uyu munsi nkweretse imfubyi zose. Hari ababuze ababyeyi bakiri bato, hari ababura uwo babwira agahinda kabo, hari abarara bafite amarira kuko bumva bari bonyine. Data ubabere umubyeyi utajya utererana, ubasendereze urukundo rwawe, ubagirire impuhwe, ubakingire amaboko yawe, ubahe abantu beza babasanga babafasha, kandi ubakingire ibibi byose. Hari ababuze abo bakundaga basigara mu buzima bugoye, bafite umutwaro uremereye. Mana, ndakwinginze ngo ubahe ihumure rihumuriza imitima yabo. Aho babuze ubafashe, ubifashirize, kuko niwe mubyeyi ugira impuhwe. Wowe ubabere ubuhungiro. Aho bumva bacitse intege, ubahe imbaraga nshya. Aho bumva batakaje icyizere, Mwami Imana, ari wowe ubasendereza icyizere gisigaye, ubasubize ibyiringiro. Mana nziza, nkweretse abatishoboye bose. Hari abaryama bashonje, hari ababuze aho bakura, hari ababuze icyo bambara n'icyo banywa. Mana, fungura amarembo y'imigisha, uboherereze abafite imitima y'urukundo, babafashe kandi ubafungurire imiryango y'akazi. Mana, ubahe kuronka kandi ubafungurire inzira z'ubucuruzi n'izindi nzira zibageza ku mibereho myiza. Mana, ndagusabye buri wese watangiye uku kwezi afite intimba, umuhumurize, umusange, umwegere, umugire inshuti yawe ya hafi. Mwimana, umusendereze ibigega. Ababuze akazi, hari abarwaye, hari abafite imyenda ibaremereye, hari abarimo kurwana n'intimba n'agahinda bitagaragarira abantu, ariko wowe ureba ku mitima, ubasha gucengera ku mitima yacu ukabibona. Abo bose ubasange, wowe uzi ibyihishe mu mitima ya buri muntu wese. Injira aho amarira atemba, usimbuze intimba ibyishimo. Data mwiza, kuri uku kwezi kwa munane ntihakagire uguma mu mwijima. Umucyo wawe umumurikire kandi umurikire Data ingo zose. Amahoro yawe asesekare mu miryango yose. Ababuze ibyiringiro ubongere kwizera, kuko ni wowe ukora ibitangaza. Turagusaba ko aho Satani yashakaga kuzana kwiheba, wowe uzane ibyiringiro. Aho yashakaga kuzana urupfu rw'inzozi, wowe uzane ubuzima bushya. Aho abantu bavuze ko bidashoboka, wowe werekane ko nta kidashoboka ku Mana cyangwa imbere yawe. Mwami Yesu, ujye ugendana n'imfubyi, ujye uhumuriza abapfakazi, ujye ukomeza abatishoboye, ujye ukingira abana n'abasaza, ujye uba hafi y'abarira mu bwihisho. Ntihazagire urara yumva ko ari wenyine, kuko wowe wavuze uti sinzabasiga kandi sinzabatererana, sinzabata. Mwami Yesu ushobora byose, reka twizere ko uku kwezi kuzarangwa n'ubuntu bwawe, impuhwe zawe n'ibitangaza byawe. Amarira azahinduka ibyishimo, kwiheba kugahinduka ibyiringiro,
kandi imitima imenetse igakira ibikomere. Tubigusabye twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amina. Reka nsoze iri sengesho hamwe n'aya magambo. Niba utangiye cyangwa winjiye muri uku kwezi ufite amarira, humura, Imana irayabona kuko niyo ibasha kutwomora ibikomere kandi irayabona yose. Niba winjiye muri uku kwezi kwa munani nta muntu uri hafi yawe, humura, Uwiteka we ari iruhande rwawe kandi icyo aba yiteguye gukora ni ukuguhumuriza no kuguhereza ibyiringiro by'ejo hazaza. Ibuka ko Imana itigeze yibagirwa abana bayo. Ukwezi kuzababere ukwezi kw'ihumure, ukwezi kw'ibyiringiro n'ubuhamya buzakomeza abandi. Imana izakora ibyo abantu bavuze ko bidashoboka kandi izaguhagurutsa aho wari waracitse intege. Humura, Imana iri kumwe nawe. Bye bye.